Action bagiye kabisa. Sheriya makuru. Akuri. Yego. Cyashere ku cyora yumbabaje. Nakweje message mbona ntushatse kubyumva ariko ndiyizeye ngo mbigusobanure neza. Oke nakibaza. Bitewe n'ukuntu ngukunda. Nakindi mbona nago. Nahisemo kugoha imodoka. Oke sha. Nakindi kintu mbona mwisi nago mbabarira ngo ha imodoka pe. Nkuko yigena n'amaguru. Imodoka urumva yerekana urukundo. Ntabwo ari ukubera kukwereka urukundo no kugira ngo nkwereke ko nishimye uburyo bwose twabanye babareba pe oya urakoze mbabarira rwose kuki utega moto kandi ufite ubushobozi bwo guha imodoka ubwo ntabwo ari urukundo ahubwo uragira ngo nyereke ko ugira ikintu mpa kinkururira kugukunda kuko iyo aba ngukunda nabyemera n'ubwo ndatari imodoka urabizi ko ukunda ari ibikorwa nshobora kubikubwira ariko nta bikorwa ibikorwa n'imodoka oya nabwo ibikorwa n'imodoka ariko ni kimwe mu bimenyetso bikwereka ko nkwitayeho basa kugira ngo ugende utega moto oya ntabwo byakunda mbabarira narayodarinze urakoze siko ni narayizanye uko gisubire ku ruganda ndashaka kuzajya ugenda muri ebyiri ndumva bihagije akaguru kamwe hariya kandi hano ubuse pedale naze fatisha amaguru twigarukire neza cyane biya bak turacyari mu isango na muzika nizere ko nawe tukiri kumwe cyane aho uri hose hanyuma abari bakurikiye maco namwe twizere ko mwagarutse abakunzi b'umuziki twizere ko namwe mu gihari turacyari kumwe na MTN Rwanda twizere ko umeze neza cyane hanyuma tugiye kujya Dubai cyangwa se twinjiye muri Kenya uyu mugenda agezeyo ubu ndi ku mazi so kwakira abahungu ndetse ni umuhungu n'umukobwa bari hano bari mu marushanwa ya Kina Dubai abantu banayumvise bwa mbere ni uburyo buri gushakamo abakinnyi ba filime bagomba kuzakina filime bakayikinira Dubai nibyo cyaturabeshye ikaze kumwebwe nibyo cyane kuko none uyu musore afite courage uzajyana na Sharissa nawe cyane wowe wenyine tajyana n'uyu nguyu cyangwa n'undi uzatsinda mu muhanzi muntu atwibwire kwanza n'amazina yanyu ubundi muntu atubwire kuri Kina Dubai kuko murayisobanukiwe cyane mwebwe oke murakoze cyane amazina yanjye nitwa umubyeyi Josiane yego muhire umubyeyi Josiane ufite udusoni kandi ushobora kuba umubyeyi merci beaucoup ni njyewe sese diwayi mubwiye mana umubyeyi biki umaze kubivuga nongere mbivuge wowe byakumvikana iki kidasanzwe wambaye neza merci beaucoup ni gute wese tubaje uwo mwami oke izina ni nde nitwa Gatoro Daniel ndetse na Josiane hanyuma bitese mwahuriye gute muri Kina Dubai wenda tubwire wageze gute muri gahunda ya Kina Dubai oke merci ukuntu twagezemo mbere twabibonye link kuri Instagram yego twabonye link kuri Instagram umuntu nyine wumva ari interested niwe wa applyinze yandikishamo turiyandikisha mbere turabanza dukora nk'icyo twakwita mbere twabanje guhura bakajya bakubwira nyine action intuza ukora wamara ko ukora bakakubwira yuko uko nisobanuye niko kugira ngo abantu bavuze niko byari bimeze se cyangwa hari ukundi Kina Dubai wundi yari ikigamije iki Kina Dubai ni nka industry abantu bihurije hamwe baha amahirwe urubyiruko cyangwa uri umuntu wari wese ufite impano yo gukina ndetse no kwandika film biri mu Rwanda ariko bagiye gushooting ya muri Dubai niyo mpamvu ari hako kantu ka Dubai noneho ubwo mwe mwatsinze muki mubakina mubasha kwandika film competition iracyahari iracyari gukomeza ku bantu bamaze gufatwa yego twebwe noneho nitwe turi kuri vote ziri hejuru kuri competition ya vote vote ziri kuri ruhande bari kudu kuri muri action tubisoreze rimwe uko bari kudutora ni gukanda akanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri akanyenyeri umunani akanyenyeri rimwe akanyenyeri zeru gatanu cumi na gatandatu warangiza ugashyiraho umubare w'amafaranga ubwo ijwi rimwe ubundi ni ijana ubwo byashyirwa n'amafaranga ushaka gushyiraho none se bari gutora mwe babiri gusa oya bari gutora benshi benshi ariko buri muntu aba afite nimero ariko nimero yanjye ni ijana na mirongo itatu na gatandatu utari murabivuga neza uravuga kubigeraho mu buryo bwo kwamamaza ahubwo nagira ngo abantu babanze basobanukirwe neza uko muri iyo Kina Dubai ni mpamvu ari mwe muri hejuru mu majwi ni mpamvu ari mwebwe babiri mwaje hano kandi hari muzanye n'umuyobozi n'undi icyo ari mwe yatoranyije impamvu ni uko twe turi hejuru y'amajwi ku bafite amajwi menshi genda uwa mbere n'uwa kabiri ufite amajwi angahe
mfite amajwi 175. Amaye. Nge mfite 119. Amaye. Kumuri ku cyane sata burengeze. Okay. Eh? Muri bangahe muri bangahe muri 105. Turi abantu bagera muri 50. 50. Bari muri kina Dubai. Abakobwa bangahe? Abakobwa ntago mubaye twaratumenga abakobwa ni bangahe cyangwa abahungu. Kaba tubagoye. So, hanyuma abayobozi bo bashobora kuba. Okay, mwari musanzwe se mukina filme, hari filme musanzwe mukinamo zitandukanye. Byageze kutujya mu bwangu mugiye kwitabira igahunda kina Dubai. Okay, ngiye ku giti cyanjye. Mbere nari narabyinjiyemo ariko filme nakinye bwa mbere nari ndi muniga. Yego. Yego, nari ndi muniga ntibya nkiga mu mashuri. Yego, nyine ntibyakomera cyane. Yego. Yego, noneho ndangije kwiga ndavuga ke. Noneho reka impano yanjye. Nyaguri. Okay. Uri applying. Yego. Dani bite wowe usanzwe ukina? Ntabwo nari nsanzwe nkina. Ariko niga nko muri Toronkome. Arukuntu impano ubifite ariko utabizi. Okay. Hari igikorwa kiza kuba ku ishuri hanyuma badukangurira kuba twa kintu umukino runaka. Hari inzego zari zaje ku ishuri ku kigo dukangurira kuba twa kintu umukino runaka hanyuma turawukina. Hanyuma rero uwo munsi nibwo namenye ko mfite iyo mpano. Narakinye urumva gukinira imbere y'abanyeshuri 300. Jisuku mwakinye filime? Urumva ntabwo ari atari filime. Nshobora kuba atari filime neza. Yari filime yari iki? Yari teatre. Ariko wenda nabyo byaguha inzira. Ariko teatre se dinange narazikinnye buriya abari teatre za teatre ntabwo ari filime. Ukubita urushyukarira. Ariko buriya yabije ngatega barugukubita turi kure. Nese tumurugiye kunyishyura. Ko bijya gusa. Yewe washoboye gukina. Oya washoboye gukina teatre. Ukabemeza bakavuga ati tuvuge ngiye nakinye nasinze. Kandi sinago nginzoga sinze nuko yahumuraga. Ntabwo narenze ko ninzoga ihumura. Ese wagakina? Ntabwo nari nyiza. Ariko narasinze abantu basanze urumva. Okay, ni ikintu cya fresh cyane. Ni iyihe rero utakina mu buzima bwawe? Byaterwa ngeze muri restoration. Ariko nyine nk'ubu ngubu rero numva ntakina role yose yerekeranye na yabivuke. Oya rero yerekeranye na happiness. Happiness se ni happiness ni yerekeranye na happiness ni rero nyine kuriya kwa role ya ibedi mo deep biri sexy nyine cyane ndase ugenda ubaye usanga niyo uretse nge hari bike nzi kuri iyi filime na script yayo nugiraho ubutsinduka wajya usanga hagusaba gukina ibintu biri sexuality. Kubera ubutumwa bushaka gutanga. Ako nanjye navuze. Icyo gihe uzavuga naratsinze ntabwo nzavuga. Navuze ibiri deep. Nyine se kubiterwa na script wahawe. No, hari biba biri deep nyine. Deep ushaka kuvuga ni nk'ubuhe buryo. Nyine. Bivuze ngo ntabwo wajya mu buriri mu ishuka imwe na Daniel. Oya, iyo yo byakundi. Nyine ushaka reka twisobanure deep. Oya, ntaya. Deep rat. Ibiri deep utakina. Ni ibyo nyine biri deep byo ntabwo nabikina. Nyine bimeze gute? Kuriya bari sex nyine nya sex ibyo ntago pe yo script ntago nayikina gusoma na se byo wabikora birashoboka byaterwa byaterwa nyine oya ariko ntago nabyo nabikina byaterwa n'umuntu iyi filime iri Dubai. Ni Dubai nyine. Ntabwo muzajya muri bwa butayu kwifotorezamo mutari buze gukora. Ntabwo iyi filime script yayo njye nayibonye ntabwo nabonye. Ahubwo n'abandi batari hano bakinnyi barimo na 50 bari biteguye kuko ni filimi ikeneye abakinnyi nyine. Basi action cyari cyo. So Daniel Ortiz. Daniel Ortiz. Daniel Ortiz akunda ko ni wa happiness ni wabitanga se. Happiness ni wa. Oya wende bya happiness tubishyire ku ruhande ariko nk'umukinnyi wa filime. Kenshi ubundi role baguhaye role yose ngende itayari yo hari role ugomba gukina ntabwo umukinnyi wa filime nyine agomba guhabwa ibisimbi kina nge nayiki uretse ibyo nyine bya filime ugomba kuba bise byirukangira aho ngaho sizo ngeze ni kayiki nge nari mbajije kugira ngo numve umuntu ambwiye ngo hari role wenda focus iyi ni ntakina uko ari umuntu kwati nge sinakina role nica uko byamera kose sinayikina cyangwa akavuga sinakina role ndoga. Eh bitewe n'amanuza n'imibereho ye n'imyumvire ye urumva yo muri gukina filime hari igihe muri kontra hari igihe ushyiramo utuntu dushobora kukubangamira mu buzima ukabwira uti wenda tuzadukora ariko iyo tutarahagera sinafata umwanzuro none ntabwo mvuge ngo ibi sinabikina kuko ntabwo baramporopoza ngo bambwire ngo uzakina. So urugendo rwanyu rero ruraza gukomeza gute muri urugendo rwacu ni ugukomeza gukangurira inshuti zacu bavandimwe gukomeza kudutora competition irijyaye final yayo irijyaye
kwa gatandatu ino samedi niyo finale gere ku musista wacu tubira ubyo amutoramo hanyuma tute tuzana. Okay, murakoze cyane. Uburyo wantora wakanda akanyeri 182 akanyeri 8 akanyeri 1 akanyeri 05 05 16 ukatushyiraho amafaranga kuko ijwi rimwe ni 100. Abantu barayumvise akanyenyeri 182 akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 05 16 yego ubundi ukatushyiraho amafaranga ubwo 05 06 06 13 yino ni kode yo kugira kode yo kubagira 189 ubwo iyo umaze kwandura urwego kandi urwego ubundi ugahita woherezaho amafaranga ijwi rimwe aba ari 100 ushaka kumpa nk'amajwi icumi ni akanyenyeri 182 akanyenyeri 1 akanyenyeri umunani akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 n'ubanza akanyenyeri 1 akanyenyeri 05 16 akanyenyeri 80 akanyenyeri amafaranga amafaranga ugatushyiraho urwego ukishyura warageza kwishyura tujya muri message zisanzwe ukandika ntoye 89 ukohereza kuri nimero ya 0786 486 087 Kroje ntacyo wijeje iyi sisiteme mwakoze iragoye isaba abantu bari muri ibi bintu kugira ngo bayimenye babone gutora irimo imibare myinshi nawe babwire abakurikira abantu bakurikira ndabizi bize imibare ubundi uburyo bwa mbere ni ukujya kuri linki ya Kina Dubai ujya kuri Instagram ukandikamo ijambo Kina Dubai kuri Instagram ugahita ubona amafoto menshi ukambona kurekinga washaka gushyira na comment kurekinga ifoto yanjye ibyo ni uburyo bumwe batubwiye ko bafite 20% y'amajwi yose warangiza ibyo washaka kunora kuri momo bakanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 05 16 16 akanyenyeri amafaranga washyiraho 10,000 washyiraho 5,000 washyiraho miliyoni nk'umuntu ushaka gusupportinga akanyenyeri ugakanda urwego hahita hazaho ko ugiye kwishyura fiminete warangiza ugahita wemeza ugashyiramo pini none ibyo birangije haka mesaje bakwereka umaze kukwishyura ugahita ufata iyi nimero ngiye kukubwira 0786 486 087 ugahita wandikaho ijambo ngo ntoye nimero yanjye ndanga mu irushanwa ni 136 136 ukohereza iyo mesaje ngo ntoye 136 gusa uko mesaje ukohereje nibwo bigira agaciro bitakohereje urumva amafaranga biragoye ariko abantu badukunda baradukorera zaha turaza kwiganira na Roje ibi ni sisiteme za mbere za vote zigoye biraza gukomeza gutya rero kuri finale ko muzakora iki abantu muzagenda mu kine se bizabera he niba ari n'icyo mwandarangira abantu se hasaba n'igikorwa cyo ese bizabera hehe iki kirori abantu babasaba iki muri rusange aho bizabera ni Remera kuri Top Hotel kwinjira bizaba ari 5,000 ku bantu bazaza muri icyo gikorwa harimo kwinjira birimo none abantu bazaza bareba kunywa no kurya byo bazaza neza bazaza kutubwira buri natwe tubamenyesha ariko nyine kwinjira zaba ari 5,000 mu myanya isanzwe VIP 10,000 hanyuma uwo munsi ni ugutangaza abantu ba mbere ko bagiye batora ko bagiye mu majwi ngo twe dufite amahirwe uyu munsi turi aba mbere n'aba kabiri ariko ejo gihaza y'undi muntu ngiye nk'uwa cumi ni ukuvuga ngo mwe mufite pasi ziri direkite mu wayo ugeze turi aba direkite natwe ubu bafashe mu munota mwe atamubugenda twahita tugenda gatanya ese ubundi mwakoresheje iki kugira ngo mwibwe mujye hejuru ni noti ni ukubera imana ni hapinesi ni ukubera imana imana ikagufasha twakoze cyane ni ukangurira ese sandi muzakina twanabakinira muzakina cyangwa bazaselekitinga gusa by'amazi bazajya bavuga bati ngaho birashobora ko hazabaho nka seni nyine uwo w'umu actress akakerekana agace gatoya n'abandika bakavuga script yabo dushobora nko kubereka akantu dushoboye ese mbaye script ntoya mbaye script ntoya y'umunota umwe uri muri tayari ndashaka Daniel agutereta ashaka kuguha imodoka ari kuyange
ntago muremye kurenza umuntu kandi uyitsimba utsimbara kandi nawe wemera ukora ibishoboka imodoka iyo kontaka ye twagiye ewa namwatangiye do abahe kamera amisi nadufasha abahe kamera yanyu babiri ngiye ndashaka kumenya ewa uburyo ubuvandimwe aza kwemera kontake cyangwa se akayanga urakina uyanga agomba gukina kwemeza kuyiguha umunota ni umwe ntabwo urenga nimvuga ngo hariya muvuga ngo kati muvuga iki action ok ubwo twagiye action bagiye kabisa shereye amakuru urakomeye yego turashere kuki warabimbabaje nakweje mesaje mbona ntushatse kubyumva ariko ndiyizeye ngo mbigusobanure neza bitewe n'ukuntu mukunda nta kindi mbona ntago nahisemo kuguha imodoka nta kindi kintu mbona mu isi ntago mbabarira ngo uhaye imodoka pe nk'uko iyo ugenda n'amaguru imodoka urumva yerekana urukundo ntago ari kubera kukwereka urukundo ni ukugira ngo nkwereke ko nishimye uburyo bwose twabanye mbabarira pe kuki utega moto kandi ntushobora ubwo ntago ari urukundo ahubwo uragira ngo nyereke ko ugira ikintu mpa kinkururira kugukunda kuko iyo aba ngukunda nabyemera n'ubwo ndatari imodoka urabizi ko ugukunda ari ibikorwa ushobora kubikubwira ariko nta bikorwa ibikorwa n'imodoka oya ntabwo mu bikorwa n'imodoka ariko ni kimwe mu bimenyetso bikwereka ko nkwitayeho basi aho kugira ngo ugende utega moto oya ntabwo byakunda narayodarinze urakoze kuko nari narayizanye kuko isubire ku ruganda ndashaka ko uzajya ugenda muri ebyiri ndumva bihagije akaguru kamwe hariya kandi hano ubuse pedale nazifatisha amaguru abiri ntacyakoze uva icyakora ukuntu watsinze sikiriti utabonye n'amagambo bakayabona ibyo byose kabisa mbega hari umukobwa wagucika mwana nanjye ntabwo nagucika kuraje cyane kuraje cyane aba nawe gukatira ko nawe ari danje ariko rero bo ni sawa tu uburyo danahobeye Josiane yego uburyo amuhobeye ntabwo bwaruga abantu bakundana ariko nyine mutunguye nyine muri filime hariho n'ibyaha ariko nta n'intambwe nteye nta n'amagambo nigeze mbabwira mukoresha mugatamu ya kereya nabyo ni sawa cyane bigaragara ko samuda abantu bazaryoherwa cyane hanyuma reka tubashimire wenda niba ari ikintu mwifuza kubwira abari badukurikiye imbuga zanyu na muzivuge namwe mwabakurikirariga namwe muzamuke mu gukoresha social media dani baragusanga hehe cyane yewe barajya kuri Instagram basacinge gatorano dani niho gatorano dani dani hanyuma bashaka kunora bakomeza kwa kundi gatuma dani baraza cyangwa se bakajya kuri kina Dubai yego bagasashinga bakabona ifoto yanjye bahita babonaho munsi y'ifoto hariho uburyo bwo gutora no hejuru hariho nimero indanga okay 1336 yes Josie yawe baragusanga hehe rero murakoze muransanga kuri Instagram nitwa you ihagarariye umubyeyi ari you Josia Karindwi you Josia Karindwi yego muze mukore like mufollowing munasanga no kuri TikTok ni you Josia rimwe murakoze cyane basaba gusangayo cyane tubashimire cyane asikishimire na kina Dubai mu kuzamura izo mpano mu by'ukuri za zo muri sinema cyangwa se mu gukina amafilme asigaye ngo tuzakora iki gikorwa kukizagenda kwa gatandatu ndi makuru ngo ni muri Sunday night so tubashimire rero twebwe dusoreza aha ngaha dusubire no ku munsi w'ejo papa sanga hari kuri minsi okay yakoze cyane amise yabakoze kuri kamera namwe mwese na MTN Rwanda mutyaje cyane tubashimiye cyane rero n'abari yo mwese mugira ibihe byiza ba peri mwese mugira ibihe byiza bye bye